mbasuhuze kandi mbifurize kugira ibihe byiza mwese abakurikirana ibyo mbagezaho kuri iyi channel ya Vanessa and Her Things, by'umwihariko abakunda guteka. Uyu munsi rero ngiye kubereka uko njya ntegura ibirayi bitekanye n'amagi. Ntago biba ari umureti mu by'ukuri, nta nubwo nanone biba ari ibirayi wenda bimeze ukundi kuntu. Donc nyine yitwa branch y'ibirayi. Ahangaha rero mu byo ndi bukenere harimo amagi, harimo ibirayi, izi ngizi ni persil, iyi ni oregano, iyi ni black pepper, aya ni amavuta. Ahangaha rero nakatiyemo ibintu byinshi bitandukanye, harimo poivron, harimo ibitunguru, harimo poiro, ndetse munsi harimo karoti. Muraza kuzibona igihe cyo kuziteka nikigera. Ikintu cya mbere nabanjirijeho rero ni ugukata bya birayimo uduce dutoya, hanyuma nkabishyira mu isafuriya irimo amazi akonje nyine kugira ngo mbone uko mbitogose. Nyuma yo kubishyira ku muriro rero ndashyiramo n'umunyu mukeya. Maze gushyiramo umunyu rero ndapfundikira, hanyuma ndindire ko biza gushya. Murabibona rero ko bya birayi byamaze gushya, ariko kugira ngo ndebe neza koko niba byahiye ndakoresha ifurusheti, hanyuma ndumve akarayi kamwe numve ko byaba byahiye. Ko byamaze gushya neza. Nyuma yo kubona ko bya birayi byahiye neza, ndabikura mu mazi mbishyire ku ruhande, mbishyire ku gasahane. Nahisemo gukoresha isahane ya plastique kugira ngo mbinombe neza. Nyuma yo gukura bya birayi mu isafuriya, ndagenda mbinomba. Urabona ko bya birayi rero namaze kubinomba neza. Nyuma yo kunomba bya birayi rero ndabishyira muri bowl, hanyuma nkurikizeho gukaranga ibindi birungo. Nyuma y'ibyo rero ndakurikiza gushyiraho utuvuta dukeya ku ipanu, hanyuma mpite nshyiramo za mboga. Nk'uko nabibabwiye rero, izi ni karoti, poivron, ibitunguru by'umutuku, poiro, nibyo ngibyo. Ubundi karanga gake gake, naho ndashyiramo akunyu gakeya karinganiye. Hanyuma ngaragura. Ntabwo rero ndi burindire yuko bishya cyane, ahubwo aho bigeze ahangaha nabyo ndahita mbyongera. Muri bya birayi namaze kunomba, nk'uko namaze kubyongeramo.
nyuma yo gushyira za mboga nari maze gukaranga rero muri bya birayi nanombye nka persil nazo ndazongeramo. Nabyo mbivange. Nyuma yo kuvangamo rero za persil ndakoresha aya magi, ni amagi 5 nyakoroge neza, shyiremo n'akunyu gakeya. Ndongeramo kandi oregano gakeya. Nyuma ya oregano kandi ndongeramo ka black pepper, nabwo nkoroge. Nyuma rero yo kuvanga ya magi nkashyiramo oregano, nkashyiramo na black pepper, ndabisuka muri bya bindi navanze. Nyuma yo kubivanga rero bigahwana neza, harakurikiraho kongera kubisubiza ku ziko. Ndashyira utuvuta ku ipanu, hanyuma noneho gerageze kudukwiza impande zose. Hakurikiraho gusuka bya bindi byose mu ipanu. Kandi ikindi nabibutsa nuko ukoresha akariro gakeya kugira ngo bishye neza kandi bidashiririye, kubera yuko haba harimo ibirayi byinshi kugira ngo byumukane n'amagi bimeze neza. Ikindi nkora ni ukureba niba iyi branch yaba iri ready kuba nshobora kuyihindura, nkateka n'urundi ruhande. Koresha fourchette ukagenda ureba gutya. Ubundi buryo nkoresha nshobora kuzunguza, abona bigenda ku ipanu bitagiye hirya no hino, ubwo nkamenya yuko igihe cyo kuhindura cyageze. Ngo nteke urundi ruhande akenshi nkoresha umufuniko, ariko ushobora gukoresha n'ubundi buryo waba ufite, ariko ntago ndi buhindure kuri kamera, reka mveho mpindure ndagaruka urundi ruhande naruzanye. Urundi ruhande rero narwo ruri gushya neza, ndongera nkore kwa kundi mbigenza kugira ngo ndebe yuko byatunganye. Ya branch rero ni uku nguku imeze. Nyuma yuko imaze gushya neza nkaba nayaruye, iri ready to serve. Ushobora kuyigaburira abantu, ushobora gutegura nyinshi nyine ukurikije wenda abantu ushaka guseriva cyangwa nkeya kurenza ngewe iyo nakoze iyi ngiyi, wenda ishobora guseriva nk'abantu 2 cyangwa 3 bitewe n'uko n'abantu banarya. Ndabashimira rero kuba mwakurikiranye uburyo nayiteguye, kandi bashimira yuko mukurikirana byinshi mbagezaho umunsi ku wundi. Nanababwira ngo mukande subscribe batarabikora kuri iyi channel ya Vanessa and Her Things, hanyuma n'abamaze kubikora mu sharing mugeze ku bandi ibintu bitandukanye mba nashyize kuri iyi channel. Hanyuma tuzasubira ubutaha. Ndabashimiye cyane.